hari ibyo ntekereza mwami ngasanga warankunze cyane ubwo inama mu ijoro yateranaga yiga kuwacungura isi mu bizima no mu bamarayika bose habura n'umwe wakwitanga maze uremera uraza wemera gupfa mu cyimbo cyanjye nyuma waje kuzuka mpindurwa mushya uri wowe icyaremwe gishya. Nta muntu ushobora kuba intungane bidaciye muri Yesu Kristo. Iyo amaze kwezwa na ya maraso ya Yesu Kristo yavuye ku musaraba, wa muntu iyo yamaze kuyizera, yamaze kwizera Kristo nk'umwami n'umukiza wiwe, Imana ntabwo iba ikimubona nk'umunyabyaha, ihita imwita umwana wayo nayo. So rero niyo mpamvu niho byavuye kuvuga ngo iyo wizeye Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, uba ufite ubugingo buhoraho. Yego. Gusenga kwanjye kukugereho, manura amahoro yanjye, ndagukeneye ku manywa na nijoro, mu bihe byose umbe hafi. Gusenga kwanjye kukugereho, manura amahoro yanjye, ndagukeneye ku manywa na nijoro, mu bihe byose umbe hafi. Umugisha wawe kukutanga nta mubabaro bamo, unkomereza amaboko kuko nshobozwa nawe umpa imbaraga. Umugisha wawe kukutanga nta mubabaro bamo, unkomereza amaboko kuko nshobozwa nawe umpa imbaraga. Murakoze cyane abakurikiye Divya Family TV. Muri aka kanya tugize umugisha wo kubana n'umusore umunyempano, umuramyi ndetse n'umwanditsi w'indirimbo, akaba ari no kwitegura kwinjira mu ruhando rw'abandi ba producteur. Ni Berge niyo mazina ye yamenyekanyemo cyangwa azwimo muri rusange. Muraho neza? Muraho neza. Amakuru ni meza. Mumeze mutese? Tumeze neza nta kibazo. Rikumva ijwi ririmo. Biri kuza gahoro. Wakwibwira abadukurikiye Berge ni mu ntoki? Nitwa Bomberge ijambo ry'ineza niyo mazina. Bomberge? Yes. Okay. Bomberge ijambo ry'ineza. Ndi umusore ushima Imana, muramyi, umuririmbyi, umucuranzi, aba ndi kwitegura nko wari ubivuze kwinjira mu ruhando rw'aba producer. Amasomo arenda kugera ku musozo, ndetse iri imbere nanjye ndaba ntangiye nk'abandi bose. Yego. Amakuru cy'iminsi se? Amakuru yari meza, turi aho ngaho. Yego. Tumeze neza. Divya Family TV nejejwe no kukugeraho kugira ngo tubone uburyo bwo kugaragaza impano, tunaganire kuri bimwe byerekeye ubuzima bwawe bw'umuziki ndetse n'ubuzima busanzwe bw'ibyobokamana. Aka kanya reka duhereze abadukurikiye umwanya babanze bakumve mu buryo bwo kuririmba mu ndirimbo zawe bwite, turi buze kugera aho turi buganire ku bindi n'ibindi ndetse n'utuntu n'utundi. Urakoze cyane. Yego. Guhera ku ndirimbo iri muri studio, ntabwo
ntabwo yari yasohoka ariko ndayikunda cyane. yego Iravuga ngo ahari ibyo ntekereza umwami ngasanga warankunze cyane, ubwo inama mu ijoro yateranaga yiga kubacungura isi, mu bizima no mu bamarayika bose habura n'umwe wakwitanga, maze uremera uraza wemera gupfa mu cyimbo cyanjye, nyuma waje kuzuka mpindurwa mushya, uri wowe icyaremwe gishya. Nshimye umusaraba w'isoni, uwo wabambweho ku bwanjye, nshimye umusaraba w'isoni, uwo wabambweho ku bwanjye, nyamara ari njye wari gupfa, warakoze kuncungura, nyamara ari njye wari gupfa, warakoze kuncungura. Za nkoni mwami wakubiswe, ya misumari baguteye, byacumu mwami wacumiswe, mu rubavu rwawe havuyemo amazi n'amaraso. Za nkoni mwami wakubiswe, ya misumari byacumu mwami wacumiswe, mu rubavu rwawe havuyemo amazi n'amaraso. Za nkoni mwami wakubiswe, ya misumari baguteye, byacumu mwami wacumiswe ku bwanjye, mu rubavu rwawe havuyemo amazi n'amaraso. Cya gitonyanga cy'amaraso cyanguyeho inyozi byandakira, cya gitonyanga cy'amaraso cyanguyeho inyozi byandakira, cyanguyeho inyozi byandakira, kuko nizeye inyozi byandakira. Izere iryo zina ribohora, nibyo twaherewemo gukira. Izere iryo zina ribohora, nibyo twaherewemo gukira. Izere iryo zina ribohora, nibyo twaherewemo gukira. Nibyo twaherewemo gukira, nibyo twaherewemo gukira, nibyo twaherewemo gukira. Yes, iryo zina ni irya Kristo, abantu twaherewemo gukira ubugingo ndetse n'ubuzima bukaba bushoboka none, ni kubw'amaraso ya Kristo.
uyu munsi iyi ndirimbo iri muri studio. iri muri studio iracyatunganywa, ndateganya ko mu mpera z'ukwa karindwi irajya hanze. Yego. Ni mu buryo bw'amajwi gusa se? Ni mu buryo bw'amajwi gusa, amashusho nayo turareba ukuntu bikorwa vuba vuba, ariko tuzayumva tuzayumva nta kibazo. Mbese hari indi ndirimbo waba ufite hanze mbere y'uko iyi iri gukorwaho igera hanze, hakaba hari indi yari ihari? nayo ni indirimbo ya mbere. Abakurikiye Divya Family TV barabona yuko hari impano ziba zihishe mu bantu kandi harimo gushobora, kuko ndahamanya n'umwuka w'Imana ntashidikanya yuko Imana iba yaratanze izi impano kugira ngo zigire abantu zifasha. Muri bo rero ni twebwe ndetse n'abandi badukurikiye. Turagira ngo tukubaze, mbese hari izindi ndirimbo waba ufite wanditse zitari muri studio ufiteho ngo turirimbireho? zirahari nyinshi. Yego. Wajya mbere ugacuranga ugataramira abantu b'Imana. Yosuwa ati njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Yosuwa ati njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Kera basogokuruza bacu bakoreraga izindi mana birengagiza umuremyi wacu, maze Yosuwa abibutsa Imana nyayo, abibutsa ibyo yabakoreye, ko yabakuye mu Egiputa. Yosuwa ati njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Bamaze kwibuka ibyo yabakoreye baramusubiza bati biragatsindwa kwimura Uwiteka. None se wowe mugenzi wakwibutsa ibyo yagukoreye ukaza tugafatanya gukorera Uwiteka? None se wowe mugenzi wakwibutsa ibyo yagukoreye ukaza tugafatanya gukorera Uwiteka? Misemo gukorera Uwiteka gusa, misemo gukorera Uwiteka gusa, misemo gukorera Uwiteka gusa. Yes. Indirimbo y'amateka y'uburyo ubwoko bw'Imana bwigeze bwibagirwaho mu bihe binini, ndetse bakibagirwa Imana yabo, batangira ubuzima bukocamye bwo kuyoboka ibindi bigirwamana. Yosuwa nk'intwari yari ihagarariye Yesu yo gukebura abantu muri icyo gihe, ikora cyangwa yibutsa ubwoko bw'Imana ko bari mu buyobe. Kandi Imana yumvise gusenga no gusaba no guhindura icyerekezo kwabo, yo bongera kuyigiriraho umugisha. Yego, bisubiyeho. Urumva Yesuwa yarabibukije, nabo bibuka ko yabahitishijemo. Arababaza ati ese mwebwe mwahisemo gukorera imana za basogokuruza, mwibagiwe ibyo yabakoreye? Mwebwe muhitemo imana muzakorera, ariko njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Abisirayeli bamaze kumva ibyo bintu, noneho bibuka nabo iby'Imana yabakoreye. Noneho baravuga bati biragatsindwa kwimura Uwiteka. Noneho bahitamo kugaruka imbere y'Uwiteka. Ari naho nahise nkora kariya kavarse kariya ka bridge kanyuma kavuga ngo
mpisemo gukorera uwiteka gusa. Yego. nkawe nka Berge umuramyi ukaba uri umunyempano, ibi bihe turimo bya none wumva bihuriye he n'ibihe ubwoko bw'Imana bwari burimo mu gihe cya Yosuwa? Ni ukuvuga ngo kiriya gihe ibi bihe bya none Abisirayeli bavugwa ntago ari ba bandi bahoranye na Yosuwa. Ubu ngubu ni twebwe abantu benshi bagiye kure y'Imana, bibagiwe ibyo Imana yadukoreye, twarabyibagiwe ariko ntabwo byari bikwiye mu by'ukuri. Hari ukuntu uhura n'ibibazo runaka mu buzima ugasenga ugahigira Imana umuhigo, ukavuga uti Mana nuncisha muri iki kintu nkagicamo neza, muri iki kibazo nkagicamo neza, nzagushima cyangwa se nzagukorera. Ariko Imana yamara kubigukorera ugahita utangira ukomera nk'Abisiraheli ba kera. Imana yambukije inyanja bagahita babyibagirwa bamaze kudamarara. Ubwo rero muri iki gihe ntabwo bikwiriye yuko natwe tumera nk'Abisiraheli bageze aho bakibagirwa. Twakwiye kwibuka ibyo Imana yadukoreye, tukayishima, tukayikorera nk'uko twabiyisezeranyije. Kandi nasomye ijambo riravuga ngo guhiga umuhigo ntuwihigure, birutwa no kutawuhiga. So rero njyewe numva ko, cyangwa se n'abandi bose bari kutwumva, mwumve ko niba uhigiye Uwiteka umuhigo, niba Imana igukoreye igitangaza warayisenze ukayisaba uti Mana mfasha, Mana mfasha, Mana mfasha, ugeze mu bihe bikomeye, ntabwo twadukwiye kudamarara ngo twibagirwe ibyo yadukoreye. Nanone ariko ntekereza ko nubwo umuntu twamugira inama yo gushimira Imana ibikorwa bidasanzwe cyangwa ibyo yasabye Imana ikamusohoreza, hari n'ibintu Imana ikora mu bushake bwayo twebwe tutayibisabye, tukabona ni nk'ibitangaza tutari tubikwiriye mu buryo runaka. Imana igatanga umugisha, ikadukura mu burwayi, ikadukura mu bintu bigiye bitandukanye tutabisabye. Niyo mpamvu Pawulo yanditse amagambo muri Bibiliya avuga ngo mu biriho byose muhore mushima, kandi mushimira Imana nyine ikintu icyo ari cyo cyose. Hari ibibi bitubaho, hari ibyiza bitugeraho twabyingigiye Imana tubisaba, hari n'ibyiza Imana dukora tutayibisabye. Rero ndumva abakurikiye DVR Family TV twakongera kwibuka yuko no kubaho isegonda rimwe duhumeka ari umugisha n'impano y'Imana, tugashimira ako kanya tubayeho. Yego. Urakobuze kubw'ijambo, reka dukomeze n'igitaramo. Indirimbo tugiye kuririmba noneho ni indirimbo ivuga ngo sinzapfa ahubwo nzarama, kugira ngo ntekerereze abantu imirimo Uwiteka yankoreye, ubwo nabimaze kwiheba. Imirimo Uwiteka yankoreye, ubwo nabimaze kwiheba. Yaba wishimiraga ibitambo nari kubigutambira, iyaba wishimiraga ibitambo nari kubigutambira. Ibitambo Uwiteka yishimira, imitima imenetse. Ibitambo Uwiteka yishimira, n'imitima imenetse. Nahoraga njya kw'iriba ry'isi, ariko sinshira inyota. Nahoraga
ariko sinshiri nyota uko amazi afutse amberera umutima waka niko Yesu yamereye uko amazi afutse amberera umutima waka niko Yesu yamereye niko Yesu yamereye n'ubuhe bwoko bufite mana yabwibuba hafi wo kuwiteka azahora natwe mutima wanjye humura n'ubuhe bwoko bufite mana yabwibuba hafi wo kuwiteka azahora natwe mutima wanjye humura mutima wanjye humura oh mutima wanjye humura oh mutima wanjye humura amen nabonye umutunzi mwiza yarankunze ntamuzi yamfatishije umugozi ari rwo rukundo rwe nabonye umukunzi mwiza yarankunze ntamuzi yamfatishije umugozi ari rwo rukundo rwe izo ngoyi zezanteye kuba imbata rwose genda wena wenu wanjye udezite karyose izo ngoyi zezanteye kuba imbata rwose genda wena wenu wanjye kudezite karyose oh kudezite karyose oh jenuwe wenu wanjye kudezite karyose njendo wena wenu wanjye kudezite karyose njendo wena wenu wanjye kudezite karyose njendo wena wenu wanjye kudezite karyose Yesu urakoze cyane mu ndirimbo nziza kandi zifite ubutumwa bwiza ziri gutanga Imana iguha umugisha cyane reka umfashe mikrofone gato
tugere ku kiganiro tuganire ku bintu bimwe na bimwe bigendanye n'umuziki wawe. Uyu munsi uri mu bantu bitegura kwinjira mu mwuga wo gutunganya umuzika mu buryo bw'amajwi. Amasomo ngo ageze he harya? Ageze kure, ndatekereza iby'ibanze nkeneye kugira ngo mbe natangira. Ndatekereza uku kwa karindwi kurajya kurangira nabyo byarangiye. Yego. Uyu munsi hari abantu nyine b'abahanzi, abaririmbyi ndetse abaramyi muri rusange n'abandi bakora indi miziki y'ubundi bwoko. Ese uraprefera cyangwa se urateganya kuzakora umuziki w'iyobokamana cyangwa abazakugana bose uzabakira? Njyewe haba abaramyi n'abandi bose bakeneye gukora umuziki nzabakira. Yego. Yego. Muri urwo rugendo rw'umuziki hari ibintu biba bitoroshye mu buryo ubwo aribwo bwose, based on economics ndetse no mu bindi, ndetse ukaba waranicishije urunga abantu bakunda umuziki wawe, ukaba waratinze kugira ibyo utanga. Niba utegereje kuzajya ubiduha ari uko ubyikorera ntago mbizi. Oya, mu minsi iri imbere nabundi nari mpugijwe n'amasomo, nicyo kintu cyari kimpugije cyane. Ariko nyuma yo mu kwa karindwi, nyuma y'uko indirimbo ya mbere igiye hanze, ndi gutekereza ko aribwo ndatangira no gukora neza, ndaba mfite umwanya uhagije wo kubyitaho. Hamwe n'abafatanyabikorwa banjye, abaterankunga banjye, ntekereza ko nabo bahoze babimbwira ko nyuma yo mu kwa karindwi, nyuma y'amasomo, aribwo noneho tuzatangira kwinjira neza iyi kariyeri yanjye, noneho ikaba yagira. Biravuze wowe ufite na manager. Uyu muririmbyi, uyu muhanzi afite management. Muri kumva ko byagezweho. Biri mu nzira. Bizaza. Biri mu nzira. Reka tugaruke ku bijyanye n'ibihangano byawe. Mu buryo busanzwe abanditsi b'indirimbo, abaririmbyi ndetse n'abandi bantu bakunda umuziki, turi kujya twumva indirimbo zigenda zihindagurika ziza by'umwihariko mu gice cyangwa se mu cyiciro cy'iby'iyobokamana ho ni ibindi bindi. Ubundi umuntu ashaka Berge kumubona yamubona hehe? Hari abantu baba bakeneye ko bataramira, habe mu miryango, habe mu churches ndetse n'ahandi. Ubarizwa hehe? Ni ukuvuga ngo mbarizwa kuri Peri Rubengera. Ubusanzwe nsengera muri ndi umuperesibiteri. Eglise Presbyterienne au Rwanda, hariya muri paruwasi ya Rubengera, hano i Karongi. Niho mbarizwa. Ni naho uvuka se? Ni naho mvuka. Hafi no kwagarukana ba Firemo. Hafi aho ngaho kabisa. Rubengera ifite amateka mu muziki akomeye, mu muziki nyarwanda cyangwa mu muziki w'iyobokamana no mu muziki utanga amakuru y'ubuzima busanzwe n'inama ku buzima. Muribuka umugabo witwa Firemo. Yego. Niyo mugabo yabaye umunyamuziki mu Rwanda, ndetse benshi baracyacuranga indirimbo ze. Njya nkunda gucuranga n'indirimbo ze, hari indirimbo ze njya ngerageza. Nagira ngo turirimbireho nk'indirimbo ya Niyo mugabo Firemo wumva ukunda ikwinspira cyane kurenza izindi, kuko aducishirizeho nta kibazo. Yego. Ni ukuvuga ngo indirimbo ya Niwe mugabo Firemo njya nkunda no gukoresha mu bukwe cyane. Ni iy'abageni niyo. Yego. Uyu ni umunsi mwiza. Yes, Firemo yabayeho muririmbyi. Hari indirimbo agira bita Munsabire. Ni indirimbo nziza cyane, nawe ndabikunda. Ubwo abagira evenema cyangwa ama event y'ubukwe nyine bakunda indirimbo zisubemo nk'izi ndetse n'izawe birashoboka. Hari indi ndirimbo wowe ugira y'ubukwe yawe? Niba ujya uririmba uririmbe wana. Ririmbaho, hari igihe abantu baba bakeneye abantu babasusurutsa bakagira ngo ni ukuririmba gusa bisanzwe mu nsengero, kandi biranashoboka yuko mu bihe bidasanzwe waba ukenewe. Yego. Ubwo rero sinzi indirimbo okay. Ndashyiramo amazina abiri ndi bukoreshe. Araho ngera nkakoresha amazina y'abo bageni nyine ngiye kuririmbira. Ubwo ndaza kwiranda. Waza gukoresha amazina kuri hafi. Yego. Imana yaremye
muntu maze imushyira muri edeni, bazibona ko bidakwiriye kwaba wenyine, iramusinziriza imukura mu rubavu rumwe, maze imuremera umugore. Ni nako nawe Jean Bosco yakuremye, azibona ko bidakwiriye kuba wenyine, iragusinziriza igukura mu rubavu rumwe, maze ikuremera marine. Ni nako nawe Jean Bosco yakuremye, azibona ko bidakwiriye kuba wenyine, iragusinziriza igukura mu rubavu rumwe, maze kuremera marine, kuko yashimye ko mubana kuva uyu munsi, kuko ari nta jambo yavuze ngo rihere, iyo Mana rurema niyo mpamvu ibikoze kugira ngo isohoze icyo yavuze, niyo mpamvu ibikoze kugira ngo isohoze icyo yavuze, kuko yashimye ko mubana kuva uyu munsi, kuko ari nta jambo yavuze ngo rihere, iyo Mana rurema niyo mpamvu ibikoze kugira ngo isohoze icyo yavuze, niyo mpamvu ibikoze kugira ngo isohoze icyo yavuze, isohoze icyo yavuze, isohoze icyo yavuze. Mugira ubukwe bwiza bavandimwe, nicyo tubifurije, muzabyare kandi muheke hungu n'akobwa, urugo rwanyu ruzaba urugendwa, nicyo tubifurije, Imana izababera umujyanama wa mbere. Mugira ubukwe bwiza bavandimwe, nicyo tubifurije, muzabyare kandi muheke hungu n'akobwa, urugo rwanyu ruzaba urugendwa, nicyo tubifurije, Imana izababera umujyanama wa mbere. Urukundo nirwogere, nirwogere muri mwe, urukundo nirwogere, nirwogere muri mwe, urukundo nirwogere, urukundo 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 nirwogere muri mwe, urukundo nirwongere, urukundo nirwogere muri mwe. Yes. Ufite ubukwe, ibirori byo kubana kw'abashakanye byujuje amategeko bikurikije gahunda, Yego. umuntu yaguhamagara ukamutaramira abantu basusurukirwa. Yego rwose. Twari dukomeje ku muhanzi Filimo, turi kuvuga ku gace ukomokamo. Yego. Twibuka ko hari abandi bahanzi bahakomoka kandi bafite amateka. Yego. Imana yatanze impano. Nabigaruka Iberi nawe. Nabigaruka Iberi. Abo ni abagabo bahanyuze mu buryo bufite isuku kandi badusigira amateka tudashobora gusandaguza uko tubonye. Uyu mwanya tugarutse mu buzima bw'iby'iyobokamana nk'umukristo, ndetse n'umuhanzi w'umuramyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, n'ubuhe butumwa wumva ushaka gutanga uhereza abantu bagukurikiye muri iki gihe gisa gutya? Ubutumwa natanga numva naha abantu bose badukurikiye, ni ukuvuga ngo gukorera Imana nta gihombo. Yego. Gukorera Imana nta gihombo, ahubwo ni ukwiteganyiriza, haba muri ubu buzima turimo ndetse no na nyuma y'ubu buzima. Icyo nashishikariza abantu ni ukwemera Kristo nk'umwami n'umukiza wabo, kuko ufite uwo mwana aba afite n'ubugingo buhoraho. Bivuze ngo abantu bose badukurikiye ndabashishikariza kwemera Kristo nk'umwami n'umukiza wabo, kandi barangiza bakanamwizera,
kuko nyuma y'ubu buzima n'umwizera ukaba ufite uwo mwana ufite amahirwe yo kubaho muri ubu buzima ndetse ukazabaho neza kuruta uko wabayeho uri hano mu isi nyuma y'ubu buzima. Bibiliya itubwira yuko nta muntu wigeze akorera Imana ngo imwikoreze amaboko, yego, kandi yuko abizeye ndetse bakanakira umwami n'umukiza nka Kristo babikiye ubugingo mu Mana bwo kuzaba no mu bwami bwayo. Rero uyu munsi ndi kumva ari ubutumwa bwiza wageneye abadukurikiye, kandi nibyo koko. Reka nanone twongere turebe ku kantu gato cyane katari buze kurambira abadukurikiye. Iyo uvuga kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, dukurikiwe n'urubyiruko, dukurikiwe n'abakiri bato ndetse n'abakuze bataramenya ayo makuru, uba ushaka gusobanura iki? Abaramyi benshi bakunda kuvuga ati twebwe twakira Yesu nk'umwami n'umukiza, bidutera kuba gutya na gutya. Ibyo bintu iyo bivuzwe, tuvuga ko uri kubibwira umuntu hano utazi amakuru kuri byo, uvuze ibijyanye n'iki? Ni ukuvuga ngo Imana iri mu butatu butagatifu, cyangwa se ubutatu bwera. Imana Data, Imana Umwana ari we Yesu Kristo, Imana Mwuka Wera. Yego. Ni ukuvuga ngo Imana yabonye abantu bari gukomeza gupfa. Kera mu isezerano rya kera, iyo umuntu umwe mu muryango yakoraga icyaha, umuryango wose Imana yarawurimburaga. Ariko ubu ngubu kubera ko Kristo yemeye gutanga umwana wayo akaza hano mu isi akitangira ibyaha byacu, ntabwo uko ukoze icyaha, ntabwo Imana ishobora guhita ikurimbura. Uba ufite andi mahirwe yo kwisubiraho, yo gusaba Imana imbabazi ikakubabarira. Ibyo binyura mu kirero. Imana imaze kubona ko ikiremwa muntu kitari kubaho neza nk'uko bikwiriye, cyangwa se bamwe bari kureka, navuge ko bamwe bari kubigenderamo. Kuba nakora icyaha, data cyangwa muri umuntu wanjye akabizira, mu by'ukuri nawe njyewe ku ruhande rwanjye mba numva ko harimo akarengane. Ariko ubu ngubu icyaha cyabaye gatozi. Ni ukuvuga ngo niba ukoze icyaha, ni wowe wagikoze, ni wowe uzadiringa nacyo, ni wowe ugomba kukirengera. Ariko Imana ibonye ko umuntu adakwiriye gukomeza kurimbuka muri ubwo buryo, yemera gutanga umwana wayo ngo aze atwitangire, ari we Yesu Kristo. Rero kuko amaze gutanga umwana wayo kugira ngo aze aducungure hano mu isi, yaraje bya byaha byacu byose arabyikorera ku musaraba. Araza araducungura. Ni ukuvuga ngo amaraso yavuye ari ku musaraba niyo, iyo wizeye yuko Kristo yakubambiwe koko, yapfiriye bya byaha byawe koko, niho utangira kuba umuntu mushya, niho utangira kuba reka mvuge intungane, reka mvuge gutyo, kuko nta muntu ushobora kuba intungane bidaciye muri Yesu Kristo. Iyo amaze kwezwa na ya maraso ya Yesu Kristo yavuye ku musaraba, wa muntu iyo yamaze kuyizera, yamaze kwizera Kristo nk'umwami n'umukiza wiwe, Imana ntabwo iba ikimubona nk'umunyabyaha, ihita imwita umwana wayo nayo. So rero niyo mpamvu niho byavuye kuvuga ngo iyo wizeye Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, uba ufite ubugingo buhoraho. Yego. Bibiliya iratubwira ngo ababyawe n'umwuka nibo bana b'Imana, abo ni abizeye amaraso ya Kristo. Bibiliya iratubwira ngo rero abo nibo bana b'Imana. Rero niba twaragize umugisha wo kumenya neza inkuru ya Yesu Kristo, tugafata n'umwanzuro wo kumukurikira, ni igihe cyiza kuri twe cyo kugenda nk'uko Kristo cyangwa se Yesu yagendaga mu mibereho y'ubuzima bwa hano ku isi. Rero muri ubwo buzima bwa hano ku isi turahirimbanira kugira iterambere, turahirimbanira kugira imiryango, turahirimbanira kugira ibi na biriya kugira ngo ubuzima bwa none bushoboke. Ariko muri iyo ntambara yo gushaka ubuzima, abantu bakahatera umukiza cyangwa se bagatandukana n'Imana yabo, nk'uko byahozeho mu gihe cya kera. Yesu abigishwa babaza Yesu ngo turashaka kukumenya. Yesu arababwira ngo kugira ngo bari bamubwiye ngo turashaka kumenya data, arababwira ngo umbonye ababonye data. Arangije mu rugendo rw'iby'ubwo buzima bw'ibyamwuka cyangwa se bw'ibyobokamana, arababwira ngo umuntu
asabwa gusiga byose ngo ankurikire. Amukurikire. Niyo mpamvu dusanga bamwe muri mwe n'abandi bantu barafite ibintu bahagaritse gukora inshingano z'ubuzima bwabo bwa buri munsi, bahitamo gupreachinga the gospel cyangwa kwigisha abantu iby'iyobokamana, ari abakoresha amagambo abapredicateurs cyangwa ababwiriza, ari abakoresha imbaraga zabo n'impano zabo baririmba, ugatanga amafaranga ukajya muri studio, ukajya mu bitaramo uteze, ukarara amajoro wandika, ukarara amajoro ucuranga, kugira ngo byibura ubutumwa ufite mu mutima wahawe na Mesiya cyangwa Yesu bugere ku bantu. None ni izihe mbogamizi uhura nazo mu gushyira mu ngiro icyo Kristo yagusabye? Yewe imbogamizi mpura nazo, iza mbere ni ubushobozi. Yego. Hari ubushobozi, nicyo kintu cya mbere kijya kimbere imbogamizi. Nk'ubu niba nkifuza kuba nakora nk'indirimbo, nkakora video n'urugero, ikibazo cy'ubushobozi kikaba ikibazo. Yego. Ariko ntekereza ko Imana nayo ibi bireba. Ariko kandi iraje ibikoreho. Yego. Iraza kubikoraho kubera yuko yasezeranye kutatwikoreza amaboko, kandi Imana yo ireba n'umurimo wayo bwaguke bwakurenze uko wowe wabona. Ikeneye ko ubutumwa bwabo bugera hose. Yego. Kandi koko nibyo ni mu gihe. Kandi buri wese, twese dushyizemo imbaraga tukanasenga n'Imana, hamwe n'Imana birashoboka. Hirya y'uko harimo imbogamizi z'ibijyanye n'ubushobozi bwo kugira ibyo ukora n'aho ugera, ukeneye ko ubutumwa bugera ku bantu. Ndakeka ko uyu munsi wo gukora umuziki udageneye kumenyekana, ahubwo ari kugira ngo izina ry'Imana riri muri we rigaragare, cyangwa Imana ihabwe icyubahiro. Hirya y'imbogamizi z'ubushobozi, haba n'imbogamizi z'ahantu umuntu akorera umuziki, kubera ko adahura n'abantu benshi. Igice abantu bamwe batuyemo ugasanga hari abantu bake, aho duturuka, aho dukorera umuziki ugasanga hari closer cyane, haradufunga, ukumva ukeneye kujya mu bitaramo bigari aho ushobora kugera ku bantu benshi, ijwi rikagera kure. Uyu munsi niyo mpamvu Divya Family TV yatembereye ikakugeraho, kugira ngo byibura abantu babiri biyongeye kuba ari basanzwe bakuzi, bongere kumenya yuko hari abasore bafite Imana ndetse n'impano. Tugana ku musozo, nuwe butumwa wagenera abaramyi bagenzi bawe? Ubutumwa nabaha, be gucika intege. Yego. Be gusubira inyuma, bakomeze barwane, basenge cyane, bakomeze basenge cyane, basenge kuruta uko basengaga mu bihe byashize. Buriya uko wegera Imana nayo niko ikwegera. Kandi nanone niko Satani ashobora kurwanira kukwanduza. Yego. So rero ni ukuba maso muri ibi bihe bya none, hariho ibishukanyi byinshi. Iyo iterambere ryiyongera, buriya ibibi n'ibyiza byose biriyongera. So rero tukwiye kuba maso, tukaba maso ku buryo Satani atabona aho amenera. Yego. Tumwime icyuho cyo kuza kudutera. Ubundi Satani iyo ashaka kugukubita ntabwo aza ngo akurebe, wowe mwishyirira inyundo akayiguhonda. Uko ukora ibyaha uba uri kumushyira inyundo, uba uri kubaka kinubi yawe. Kandi noneho ikibabaje ni wowe uyimwishyirira, arakoshya ugakora icyaha, yarangiza akagufata iya mbere ajya kukurega ku Mana. So rero twibuke guhora twitunganya buri munsi, dusaba Imana imbabazi bitewe n'ibyo twakoze, kandi imbabazi z'Imana ziracyariho. Yego. Mu rwego rwa Divya Family TV, ku ruhande rwacu tukwifurije iterambere, turakwifuriza kugera aho ugera mu buryo bw'akazi no mu buryo bw'impano, tukazajya twumva hari umuntu bita Berge umaze kugera ku rwego rwiza mu muziki, kandi nanone Imana imaze kuguteza intambwe. Ntuzibagirwe kuko hari igihe abantu bagera imbere hakabaho kwibagirwa mu buryo bukomeye. Uyu munsi nubwo uri kugira inama abantu, nawe uyigira uburyo bwo gusenga n'ibindi, ariko ndifuza kubaza akabazo gato. Hari abantu bakunda gusenga, ari abaramyi ndetse n'abahanzi, bakaba bafite ibintu bakunda mu buzima bw'iby'iyobokamana. Hari ugusoma Bibiliya, hari ukuba mu masengesho, abantu benshi hari ahantu bafashirizwa, ariko izo mfuruka ebyiri zihuriramo abantu benshi. Hagati yo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana, ni ikihe kintu ubona kikubangukira cyane? Gusenga ariko bihita bijyanana no gusoma ijambo ry'Imana. Buriya njya mfata umwanya munini wo gusenga,
kuruta uko mfata umwanya munini wo gusoma ijambo ry'Imana. Mm. Ariko nanone bitewe n'abantu tubana cyangwa se n'abantu tugenda duhura, Mm. uba ubona bigenda biri paralele. Mm. Kuko iyo ufashe umwanya wo gusenga uko byagenda kose ntabwo ushobora gusoza udasomye ijambo ry'Imana. Mm. So navuga ko ari ibintu biri paralele. Mm. Ni iyihe nkuru muri Bibiliya yagushimishije? Inkuru yanshimishije ni inkuru ya Dawidi. Mm. Dawidi uriya ni umugabo njya nemera. Mm. Dawidi ukuntu yatoranyijwe biratangaje. Mm. Ubwo yari yibereye mu ishyamba, Mm. bakuru we hakaza umuhanuzi aje gutoranya umwami, Imana yamutumye ngo ajye gutoranya umwami, Mm. akagenda akazenguruka kuri bakuru be, Imana ikabura n'umwe ishima muri bakuru be. Mm. Bigera aho ngaho umuhanuzi aravuga ati ntabwo turi burye Mm. uyu mwana w'umuhungu ataragera aha ngaha. Yego. Ubwana wari wibereye mu ishyamba ari Mu nka kuragira hirya hirya iriya rwose. Mm. Niwabo banza bataribukaga ko abaho. We Kuko baravuze ntago ngo hari bamubara. akandi kana ngo kari kumwe n'intama hirya iriya. Ubwo rero ukuntu yatoranyijwe n'ukuntu Dawidi nawe ariko buriya ari mu bantu bagiye bakora ibyaha cyane. Mm. Nubwo Imana yamwishimiraga ariko ari mu bantu bakoze ibyaha byinshi. Mm. Ariko impamvu Imana yamwishimiraga Mm. ni uko yakoraga icyaha akibuka kugaruka imbere y'Imana akayisaba imbabazi, Mm. kandi Imana ikamubabarira. Yego. Imana igakomeza kumwishimira bitewe no guhora imbere yayo Mm. ayisaba imbabazi by'ibyo yakoze, Mm. agasabana nayo. Yego. Yego. Dawidi ni umwe mu bantu bafite amateka akomeye, Akomeye batwigisha ibintu bikomeye kandi banatoranijwe mu buryo bukomeye. Yego. Turimo turinjira muri weekend. Reka tukureke ujye kwitegura amateraniro n'izindi gahunda zawe zo muri weekend. Imana iguhe umugisha kandi ikugire neza, iguteze intambwe, kurindira ubugingo n'ubuzima. Tuzongera tugusura kuri studio cyangwa twaje kureba igihangano aho kigeze. Yego. Divya Family TV yishimiye kubana nawe kandi Imana iguhe umugisha cyane. Murakoze cyane. Amen, amen. Wakoze cyane kubana natwe. Mbere ko dutandukana turifuza kubabaza address cyangwa se ahantu umuntu yabona ibihangano cyangwa se platform umuntu yababoneraho kugira ngo ubakeneye abaganiririzemo ku buryo bworoshye. Wenda twahera nko kuri YouTube kubera ko ndakeka ko uko byamera kose ho harahari, cyangwa ama Facebook, ama Instagram, ama Twitter n'ibindi. Wakwadressa abantu kugira ngo uwabibona ahagere. Kuri Facebook nitwa Ijambo ry'Ineza Bomberje. Instagram Ijambo ry'Ineza n'ubundi ni amazina ntago ajya ahinduka. Ijambo ry'Ineza Bomberje. Hose haba kuri YouTube channel nayo nzayita izina ryanjye. Nibyo yego nibyo, ariko hari igihe izitwa irya studio cyangwa na studio izagira iryayo. Urakoze cyane. Abadukurikiye kuri Divya Family TV ushobora kujya kuri Ijambo ry'Ineza Bomberje ukamufollowinga kuri social media ze, ama platform ye, mugashobora kuvugana mugapanga gahunda z'umurimo n'iz'akazi kahazaza. Imana iguhe umugisha cyane. Yego, namwe murakoze. Yego. Mbo tugana ku musozo wa dusengera Imana noneho tukagana. Imana yacu turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye neza n'urukundo watugiriye. Tugushimiye uburinzi bwawe, shimwa kandi ntabwo icyubahiro. Amen. Wemeye yuko dukora iki kiganiro, turakwinginze kugira ngo abakirebye bose cyangwa se abari bucyumve cyo bose ubasanga ubagirire neza, ndetse indirimbo zaririmbwe, ibyavugiwe aha ngaha, turakwinginze kugira ngo bifashe abantu benshi bakugarukire. Amen. Mwami Yesu Kristo, turasoje tujya gutandukana. Mwami Yesu Kristo, urinde buri wese ko tubisabye twizeye izina rya Yesu Kristo. Amen.